Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Yesu, ndagushimiye, uri mwiza, urakwiriye. Ndagushimiye uduhaye kubyuka amahoro, uduhaye ubuntu. Ndagushimiye igitondo nk'iki, ndagushimiye impano y'ubuzima, niwowe uduha kubaho. Ndakwemera Yesu, ndakwemera, ndakwizera Yesu. Yesu, ndagukunda. Urakoze Yesu, urakoze kutwemerera kubyuka. Urakoze Yesu, imbabazi zawe zigumye kuba kuri twe. Urakoze Yesu, ubuntu bwawe, ineza yawe Yesu. Urakoze Yesu, gukora kwawe Mwami, icyubahiro kibe cyawe. Izina ryawe niryubahwe, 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 izina ryawe niryamamare, izina ryawe niryamamare, izina ryawe niryamamare Mwami Kristo. Uri mwiza, uri mwiza Mwami. Shimwa, shima uyu mwanya, shimwa, shimwa, shimwa. Ni wowe Mwami, ni wowe Mana, shimwa, ni wowe gitare cyacu, shimwa, ni wowe byirato byacu, ni wowe nsinzi yacu, ni wowe bendera ryacu, ni wowe mahoro yacu, ni wowe byirato byacu, ni wowe ndirimbo yacu, ni wowe gakiza kacu, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Muri wowe dufite byose, muri wowe dufite byose, muri wowe dufite byose, muri wowe dufite byose. Haleluya, haleluya, haleluya. Niyo mpamvu tutagira ubwoba, niyo mpamvu tudatinya, ahubwo tugategereza ibambe ryawe umunsi ku munsi, tugategereza ibambe ryawe, tugategereza ubuntu bwawe. Haleluya, haleluya. Singizwa, shimwa, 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 shimwa Mwami. Wumve ko tugushimiye ko turi amahoro, turagushimiye tuvuga ngo turagushimiye ko turi amahoro. Ndagushimiye Mwami ko ndi amahoro, ndagushimiye Mwami ko mbyutse amahoro, ndagushimiye ko tumwe ko bose ari amahoro, ndagushimiye imiryango yacu ko ari amahoro, ndagushimiye ubuntu, ndagushimiye. Haleluya, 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 haleluya. Shima Mwami, shima Yesu. Haleluya, amen, amen. Igitare cyanjye Yesu ashimwe, igitare cyanjye Yesu wamamare, igitare cyanjye Yesu himbazwe, Kristo yubahwe ibihe n'ibihe. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi 126, umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Zaburi 126, umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu. Haravuga ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo: indirimbo y'amazamuka. Ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago b'i Siyoni, twari tumeze nk'abarota. Icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Icyo gihe bavugiraga mu mahanga bati: Uwiteka yabakoreye ibikomeye. Haleluya. Uwiteka yabakoreye ibikomeye. Uwiteka niwe wadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Uwiteka niwe wabakoreye ibikomeye, nabo barishimye. Uwiteka niwe wadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. Amen. Reka uyu mwanya muri iki gitondo tugiye gusenga ngo ubwo Uwiteka yagaruraga abajyanyweho iminyago b'i Siyoni. Ahangaha bari baranyazwe, bari barahuye n'ikibazo, baranyagwa, baranyagwa, babajyana mu buretwa, babajyana mu bucakara, babajyana, babavana mu byabo, bavanwa mu byabo, barajyanwa. Oh, ari iminyago yo urugamba bari batsinzwe, batsinze barabanyaga n'ibyabo. Ubwo iyo bakunyagaga bajyanaga n'ibyabo n'abagore bawe n'abana bawe, ngo twari tumeze nk'abarota. Hano rero Uwiteka yarabagaruye. Haleluya. Uwiteka yarabagaruye, abashubije iwabo. Uwiteka yarabagaruye, abashubije ibyabo, abashubije aho bari batuye, abashubije ibyabo. Noneho ngo twari tumeze nk'abarota. Yo Imana idukorera ibitangaza bya bindi. Bihinyuza bya bindi birenga umubabaro twahuye nawe. Hari igihe uhura n'ikintu kikakubabaza cyane, umutima wawe ukagira agahinda, ariko Uwiteka agakora igitangaza gikubye kabiri wa mubabaro wagize, ukagira umunezero ukubye inshuro ntamenya uko mvuga wa mubabaro wagize. Uwiteka we igitangaza akora. Bano ngo bari bameze nk'abarota, ntibabyiyumvishaga ukuntu bavuye mu bunyage, ntibabyiyumvishaga ukuntu bagarutse iwabo n'ibyabo n'aba yo. Haleluya! Ukwezi kwa gatandatu ni ukwezi ko gusubizwa. Abantu bari bashubijwe iwabo, abantu bari bashubijwe ibyabo, abantu bari bashubijwe mu miryango yabo, abantu bari bashubijwe mu bana babo, abantu bari bashubijwe. Haleluya! Bagiye yo bari guhuzwa n'ibyabo, bari gusubira mu byabo, bari gusubira, haleluya, aho bari batuye. Ngo twari tumeze nk'abarota, ntibabyiyumvishaga, ariko hari Imana ikora ibirenze twebwe ibyo dusaba. Mw'icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwenge. Reka tubwire Imana ngo: "Mana, ukore ibitangaza mu buzima bwacu, twuzure ibitwenge." Imana idusetse, Imana idusetse, Imana irasetsa. Muririmbyi yararirimbye ngo Imana irasetsa, Imana irasetsa. Ndi umugabo wo kubihamya. Igitondo ubwira Imana ngo: "Nsetsa." Hari igihe Imana igeze kugusetsa, wongere uyibwire ngo: "Imana, wongere ugaruke, ngwino unsetse, naha nkeneye kongera guseka." Hari n'ikintu Imana idukora twe tutakizi, tukakisangamo, ikadusetsa, ikatunezeza. Bwira Imana ngo: "Nezeza, nezeza." Bwira Imana ngo: "Ndemera ibitwenge." Imana igusetse, kuko hari n'igihe iyo ibintu byabaye turira, ariko iki ni igihe cyo gutwenzwa n'Imana. Ngo bari buzuye ibitwenge. Reka dutwenge rero. Haleluya! Ngo n'indirimbo zacu zari zuzuye, n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Hari igihe bari mu bunyage byageze ngo bakavuga ngo baririmba gutega indirimbo, ngo bari mu mahanga, ku ndirimbo bari mu mahanga, bari baramanitse inanga. Hari ihageze cyo bamanika inanga kubera ibibazo, kubera uburetwa, kubera umuruho, kubera ko bari baranyazwe. Ariko noneho iki ni igihe byahindutse. Imana hari ibintu yahinduye iki gitondo. Vuga ngo: "Imana hari ibintu yahinduye iki gitondo." Andika hasi muri commentaire ati: "Imana hari ibintu ihinduye mu buzima bwanjye muri iki gitondo." Hareruya! Imana hari ibintu ihinduye. Abari baranyazwe, ni igihe cyo gusubizwa. Imana yaje gusubiza abantu ibyabo. Imana ishubije abantu ibyabo. Imana idushubije ibyacu, idushubije abacu aho twari twararenganiye. Imana yaraturenganuriye, idushubije, idushubije, idushubije ibyo tugomba gusubizwa, iduha ibyo tugomba guhabwa, iradusekera, ishyizemo n'ibitwenge, turanezerewe. Ngo ni ibintu binejeje, ni ibintu bitumye imitima yacu yishima cyane. Ngo n'indimi zacu zari zuzuye indirimbo. Ni igihe cyo guhabwa indirimbo, indirimbo y'amashimwe. Si igihe cyo kuririmbiza amaganya, si igihe cyo kuririmbiza umubabaro. Oya, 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 oya. Ni igihe cyo guhabwa indirimbo nshya kubera icyo Imana ikoze. Zaburi arabivuga neza ngo muririmbe indirimbo nshya, ngo kubw'imirimo Uwiteka yakoze. Hareruya, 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 hareruya! Umwami ahimbazwe, Umwami yubahwe, Umwami asingizwe. Umurongo wa gatatu wavuze, hejuru yaho gato bavuze ngo icyo gihe bavugiraga mu mahanga bati: "Uwiteka yabakoreye ibikomeye." Kuri gatatu bakavuga ngo: "Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye." Ni igihe cyo kugira ngo imbwire Imana ngo: "Mana, nkorera ibikomeye n'ibyoroheje, unshimishe, unezeze." Bwira Imana, Imana ifungure umunezero, Imana ifungure ibyishimo byawe. Amen. Imana ikora ibikomeye n'ibyoroheje. Hano yari yakoze ibikomeye, ikora ibikomeye n'ibyoroheje mu buzima bwacu. Imana ikora bya bindi bikomeye, Imana ibikoremo. Bya bindi tubona nanone nk'ibyohereye, Imana ibikoremo. Nta mupaka Imana, nta gihe na hamwe isiga, nta gihe na domaine n'imwe isiga. Ikore, ikore kubw'icyubahiro cyabo, kubw'icyubahiro cyayo, kubw'imbabazi zayo. Reka dusenge. Uwiteka, wenda gukunda, uri mwiza. Iyi ni zaburi, indirimbo ya zaburi y'amazamuka, ariko Mwami, natwe tuyizeremo iki gitondo, tuyisengeyemo. Mwami, Mwami, haleluya! Niki ni igihe cyo ku Mwami cyo kuvanwa mu bunyage. Hari ibyo twari twaranyazwe, hari aho bari baratunyagiye. Mwami Yesu, twakiriye ibyacu twe twaranyazwe. Yesu, hagurutse marayika wawe aturwanirire ibyacu twanyazwe, tubisubizwe. Abacu twanyazwe, tubasubizwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ni igihe cyo gusubizwa ibitariho, Mwami, guhera saison yabyo yarenze na domaine yabyo yarenze. Uturemere, uturemere bitewe n'ubuzima tubayemo, uturemere bitewe n'aho turi n'ibihugu turerereyemo. Uturemere, uturemere Mwami, uturemere imbabazi, uturemere tunezerwe, uturemere natwe, Mwami. Haleluya, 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 haleluya. Ndagushimiye Mwami, ndagushimiye Uwiteka, dukoreye ibikomeye natwe turishimye. Haleluya. Uwiteka ajya gukorera ibikomeye, akaba akuvanye mu bunyage, akaba akugaruye aho ugomba kubarizwa, akaba akuvanye mu misozi itariyo. Hari imisozi twebwe tudahagararaho, ahubwo akadutereka ku misozi y'amasezerano yacu, ayasohoje tukanezerwa mu izina rya Yesu. Umusozi gahinda siho tubarizwa, umusozi mumubabaro siho tubarizwa, umusozi wo kwizenguruka siho tubarizwa, umusozi w'umuruho n'uburushyi siho tubarizwa, umusozi w'amaganya siho tubarizwa. Hoya, twebwe tubarizwa mu byiza, mu munezero, umusozi wo kunezerwa, umusozi w'ibyishimo, umusozi wo kuvuza impundu, aho niho tubarizwa, umusozi wo guhabwa ibyacu. Ntabwo tuba tunyagwa, nta n'utunyaga, kubera ko Kirisito ibyo byose yabyisize, ibyo byose byamubayeho kugira ngo twebwe ntibizongere kutubaho. Haleluya. Shima Mwami, ndakwemera, ndagukunda Mwami, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Shima Kirisito mwiza, amamara ni wowe Mana. Mu izina rya Yesu urandure buri nyatsi yose yagendaga ku bantu, ugasanga abantu ntibabonye ibyabo, ntibahawe ibyabo, ntibageze mu byabo. Nubwo Uwiteka abanyagihugu ugasanga bibaciye mu myanya b'intoki, mu izina rya Yesu nta kizongera kuducika, nta kizongera kuriganywa. Ni igihe cyo kugira mu bya kugira mu byasezeranijwe, tugatunga, tugatunganirwa. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Ugumye ubohore, ugumye udusubize, ugumye ibyo abantu bakwandikiye ubisubize, abantu ibyo basenze bakubwira ubisubize, abantu mu myungu usubize. Umwami, buri wese usengera hano umusubize uko agusaba, ko ni ukwezi ko gusubizwa, ni ukwezi ko kugera ku byasezeranijwe. Urakoze Kirisito, urakoze Mwami, none n'ibihe bidashira. Haleluya, haleluya. Mu isi y'ibifatika ntiturinjira mu kwezi kwa karindwi, ariko mu isi y'umwuka turi mu kwezi kwa karindwi. Haleluya. Tubwe mu cyumba cy'amasengesho ku birenge by'Umukiza, uwa gatanu wa nyuma w'ukwezi, twinjiye mu kwezi gushya. Amena. Imana ishimwe. Nawe ugumye usenge, nawe ugumye wibuka imirimo Imana yagukoreye, ugumye ubwira Imana uku kwezi kutararangira ikwiyereke, ukwezi kutararangira usubizwe ibyawe, kuko mu kwa karindwi hazaba hariho ubundi buntu, ngo buri munsi uzana n'ubuntu bwawo. Haguruka usenge, fungura umunwa usenge. Shalom, umunsi mwiza. Niba utarakora subscribe, wibuke gukora subscribe, hanyuma kandi munakoreshe, usangize n'abandi, ubakangure bisengere. Haleluya. Imana ni nziza, nta cyiza nko kumenya gusenga. Amen. Umunsi mwiza.